kuri iyi si ndavuga rudasumbwa asumbije bose kudukunda, ni mudasumbwa wahuje ishakiye na rukundo, bose barasusuruka. Ngo ubushake bw'Imana n'urukundo biganze mu mubano wabo birasugira birasagamba, uyu munsi badusabanyije natwe twasusurutse. Ndabona abana batoya, abasore n'inkumi, abakecuru n'abasaza bose baje bagijwe n'impumu ngo aho bibonera ishakiye na rukundo. Bageni bacu beza, nta rindi shanga rifite Imana. Nyamibwa ruta abasore bose wabonye, amaso yameze nk'ay'inyana ziri ku migezi, yitoje guhorana isura ikeye ngo atatazaba nk'intara akagukanga. Ngaho nawe uzaganduke muri byose nk'uko bikwiriye. Ayishakiye mwana wa mama, nkundira nkubwire, umugore w'umunyabwenge yubaka urugo rwe akarukomeza, ariko umupfapfa akarushenyesha amaboko ye. Ujye wibuka ko Kristo ari umutwe w'itorero, kandi itorero ntiryata Kristo. Mu kutwereka ibirori nka ishakiye na rukundo nibo dushaka, dukomeze dusigasire indangagaciro z'abana b'Imana, umuco nyarwanda wo guhana inka n'abageni usugire usagame mu rwatwibarutse. Ayishakiye na rukundo, musezeye ku rungano ngo nabo bitekerezeho. Gutekereza kwishingira si ishema, ishema mu guhesha agaciro ababyeyi. Muri mwe Mwuka Wera ahorane namwe, yari umusizi usiga bagasigara basiganuza. Nidufashe Ange, ku izina ry'umugisha ni Mama Janti. Murakoze, Imana ibahe umugisha.